Abakunzi ba ST Transmed, twongeye kubasuhuza nanone. Nk'uko musanzwe mubimenyereye, buri cyumweru tugira video ebyiri tujya twauploadinga, nanone tukazirebera hamwe, zifite inama zigiye zitandukanye. Gusa uyu munsi tugiye kwibanda kuri iyi video. Nk'uko muyibona, ifite inama zitandukanye. Usibye kuvuga ko ibabaje, nanone iratwigisha twebwe kugira urukundo, tukagira ineza, kubera ko burya ngo ntawumenya aho bwira bugeze. Nkwibutsa gukora subscribe niba utarayikora, kugira ngo ujye ubonera ku gihe buri video yose uko yauploadinzwe. Gusa nakurakira muri aka kanya wowe unkurikiye, kugira ngo uze kumva inama yose iri muri iyi video kandi izi kugira icyo iguhindura muri wowe. Tudatinze rero, reka turebe ngo byatangiye bite. Nk'uko mubibona, dutangira n'umubyeyi wari kumwe n'umwana we w'umukobwa unarembye cyane, kubirenzeho yaranashonje cyane. Gusa ibi mama we byaje kumushobera, maze ubwo yari yabuze epfo na ruguru, yigiriye inama yo kujya ku muhanda, maze akajya asaba abahisi n'abagenzi byibuze ngo aze kubona icyo yaramiza umwana w'umukobwa wari urembye kandi binagaragara ko cyane yari ashonje. Gusa ntibyari byoroshye, kubera ko abenshi yageragezaga gusaba bamwamaganiraga kure. Gusa niba urimo urakurikirana iyi video neza, uyu ni uwa gatatu yagerageje gusaba. Gusa ariko nawe ubwo yamusabaga yaje kumuhamaganira kure, maze amubwira ko nta kintu afite, ibirenze harigendera. Gusa yaje guhura n'undi musore wa kane. Uyu musore ubwo yamusobanuriye ikibazo uko kimeze, umusore nawe kubyumva byaramunaniye, maze aramushwishwiburiza, amubwira ko atongera kumukurikiza urusaku. Uyu musore ubwo yagendaga, nawe yakebutse ku ruhande, abona ko koko uyu mwana w'umukobwa yakeneraga ubufasha kandi byihutirwa, kubirenzeho kubera ko yari anarwaye. Gusa uyu musore byaje kumukoraho, bisa kumukora ku mutima. Ubwo yagendaga aza kubitekerezaho, maze abona gusiga atamufashije cyaba ari ikibazo. Yafashe umwanzuro, arongera asubira inyuma, asanga wa mukobwa wari urwaye aho yari aryamye anashonje. Uyu mukobwa byari bisa naho yanegekaye cyane. Gusa uyu musore yafashe ibyo yari afite mu ntoki, bigaragara ko ari icyo kurya, amubaza icyo ashaka, amubwira ko ashaka kurya, maze afata ibyo yari avuye guhaha we yari agiye kurya, maze yishyira mu cyimbo cye cyangwa se mu mwanya we, arabimuha, maze aramushimira. Gusa arimo agenda ashimira Imana, n'uyu mukobwa nawe yaje kwishima, ahamagara mama we, amubwira ko atagikomeza gushaka ibyo kurya kubera ko ibyo kurya yabibonye. Gusa mama we yaramufashije, maze aramugaburira byibuze ngo arebe ko yatora agatege, maze akaboneraho kumusimbura, amusindagiza, amujyana mu rugo ngo arebe ko byibuze ariyo yarwarira. Gusa isomo ry'umunsi: tujye dufashanya rwose, kubera ko ntawe umenya aho bwira bugeze. Kandi koko burya ngo gira neza maze wigendere, ubundi ineza uzayisanga imbere. Mbibutsa gukora subscribe, kugira ngo niba utarayikora uze kuyikora rwose, kugira ngo ujye ubonera video yose uko ishyizweho ku rubuga ku gihe, kandi uduhereze ibitekerezo byawe utubwira icyo wifuza, cyaba ari icyifuzo cyangwa se yaba ari inyunganizi, byose biremewe. See you, ciao ciao.